Ikaze muri Collège George Fox de Kagarama. Ejo hazaza hawe hatangirire hano. Ese uri umunyeshuri urangije icyiciro runaka cyangwa uri umubyeyi ushaka ishuri ryiza ryafasha umwana wawe kugera ku nzozi ze? Collège George Fox de Kagarama irabatumira kwiyandikisha mu mwaka w'amashuri wa 2026 2027. Twakira abanyeshuri muri aya mashami akurikira: icyiciro rusange, tronc commun, guhera mu wa mbere kugeza mu wa gatatu; icungamutungo, accounting, guhera mu wa kane kugeza mu wa gatandatu; software development, level 5; networking, guhera muri level 3 kugeza muri level 5; tourism, ubukerarugendo, guhera muri level 3 kugeza muri level 5. Dore impamvu wahitamo Collège George Fox de Kagarama: hari abarimu bafite ubumenyi n'uburambe, hari laboratwari zigezweho za ICT na networking, amasomo tuyahuza n'ibikorwa ngiro, ari byo pratique, hari uburere bwiza n'indangagaciro zubaka ejo hazaza hawe, tugufasha kwitegura neza isoko ry'umurimo. Collège George Fox de Kagarama, igisubizo nyacyo ku isoko ry'umurimo. Iri shuri riherereye Kagarama, haruguru gato ya Kicukiro Santere mu Mujyi wa Kigali. Haroroshye cyane kuhagera kandi haratekanye ku banyeshuri. Kwiyandikisha birakomeje buri munsi kuva saa 3 za mu gitondo kugeza saa 11 za nimugoroba. Ukeneye ibindi bisobanuro, twandikire cyangwa uduhamagare kuri izi nimero ziri muri sikirini yawe. Twakira abahungu n'abakobwa. Collège George Fox de Kagarama, aho ubumenyi, imyitwarire myiza n'ubunyamwuga bihurira. Twizere utuzanire umwana wawe cyangwa wiyandikishe uyu munsi. Ejo hazaza hawe heza hatangiriye muri Collège George Fox de Kagarama. Collège George Fox de Kagarama, igisubizo nyacyo ku isoko ry'umurimo.